Agahunduguru, agahunduguru, ngiye kwereka icyo kabasha karamutse kageze. Zero de katrozi. Ubanza nanahawe inzu mba nyumarina riba uzaminaka mbe nsamura za nyina ndacyataratara ni kare nkangasara itoro udashiteye benshi gusamara ubwo mu cyakare naraye uko nari pare isaha nibare n'ubundi street dukabe ndacyataratara igaburo nibwo busabe nikaraga hood mbizi kari bugabe. The more we earning, the more we spending, the more we burning, the more we trending, the more abasore baza kumanika imituku, the more ababari baza kwambura bikabuku bwibetane long still nyereka irugu ni amasomo menshi umwenge ugahisha ifuku uwishe icyaga ntugaburirwa n'imikuku umwe n'umwana ubwambure mbusuzume isuku kubona bizi mwaruteje ahimagarara ndacyademara uwankoze agashanyarara ndakijya cyane mbazi mudakunda ingegera ndacyasakara ibati riva rigatosa amatera ndacyakurasa indabu uwo gusaza no kubora ndacyakora nabwibwa ibyo gushora no gusora ndacyari uwo gukosa nkakosorwa no kunobwa anyurwa no gusesagura vizi ikigatobwa kubanza nanahawe mbyumva nyuyu marina riba uzaminaka mbe nsamura za nyina ndacyataratara ni kare nkangasara eturu dashiteye benshi gusamara taratara yamagara garagara mu mabara. Ko mbona urugendo rwabaye rurerure koko, njye numva naniwe pe. Ntabwo uzi ko dukomeje kugenda njye nazagira impfundiko nkajya ngira isoni zo kujya muri karabu. Ni ukuri dushaka aho twicara, ndananiwe. Umva chérie, nanjye ntabwo nakwishimira kubona barazanye impfundiko nk'iza Bogota Alabama. Ese bébé, Karame. nakubaza akabazo k'amatsiko? Kambaze, nta kibazo. Chérie, urankunda? Ndagukunda. Oh, nanjye ndagukunda rukundo rwanjye. Ese chérie, Karame. ubundi unkundira iki? Njyewe se ngukundira amafaranga. Umva se. Ubwenge buke budahwitse. Ariko chérie, ikiruta byose ngukundira ko uri umunyacyaro. Ayé mi tèmi bá mi. Ese chérie, nyumvira nanjye ngusha ikigaragara cy'uwe nta sentiment d'amour ugira, usibye no kuzigira nta n'izo waremanywe, kuko nimba unkundira ubunyacyaro, iby'urukundo reka tubishyire kereka pa Mpereza izi Ray-Ban, umpereze n'iyi telefone, kuko byose nta na kimwe wiguriye. What? Wasadunda. Ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Urumbabarire kuba nakwise umunyacyaru, si uko ujabiriye. Yego nyine urajabiriye, ariko si cyane. What? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nyine nshatse kuvuga ko utagirira irari ubukobwa bw'aha hanze, bityo bigatuma unkunda kandi jyenyine. Will you keep quiet? Uri kuvuga umwonga ngaho nyegera basi. Chérie, wongeye kunkunda ngo mpameze. Ndahafashe, stop. Erega murazetura iminwa murayizamura nk'icyongoro ngo cyangwa imbeba z'imishishwe muri gusomagurana ku muhanda. Abantu namwe bakuru ntabwo mwakwiye akabari. Uretse kwishyira imbere nk'akaguru kambaye ubusa se, ubundi nkawe bikureba hirya? Eee, nawe utangiye kuvuga se? Ariko kavuga ivu waritse imisuzi we, ubundi nawe mvuga n'iki n'iyi mvunja se nyine? Okay, noneho reka nze mvuge ukuri kibyinje kimeneke kitumbye gituri. Ukuye kuri se? Muze, uyu si chéri wawe? We rwose. Cyakora abantu bagira nzamasheri mwaranshanze. Ubu nawe uzi ngo ufite chéri Yisirayi queen njye niyizi. Sha, uyu azakwicira mu nzu pe. Apostle, we hear of this. Akubwira azakwicira mu nzu uzito. Ndumiwe koko. Urashaka kundaburiza, urashaka kunteranya n'umukunzi. Ese burya n'abasirayi queen ntabwo mugira bakunze? Tutabagira se twe nta mutima tugira? Mani, reka kumunteza, njyewe ndagura akantu. Eee, uragura akantu amatama masa abiri nk'igisigati. What? Shyira hano kandi none tegereza, tegereza zawe narazirambiwe. Mfite ya noti nyine y'abanyeshuri. Wakuyizana Akira. nawe. Mani, ngaho reka Ariko tugende. ubwo rero nk'iminota 5 Tugende da. nyine. Uranyongereye Ntongere indi. kumunteza nyine. Uranyongereye indi. Iya slay queen yawe nayo nyikugejejeho. Kwanza 500 wambaye nta nubwo ahagije. Niba utanyongeye ayandi ntabwo nkomeza kukubikira ibanga, ni ikintu gikomeye. Kwanza uri n'indani. Hagarara ngo wanyana y'imbwa hano. Yesu we! Run. Uzaba ubibona n'iki? Washyano. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No. Muhagarara mwese hatagira n'umwe unyeganyega habe na gato ko nahita mukura umushyitsi. Ibaza ariko ku ngano yacu tugakangwa n'uruzingo rungana gutya. Ariko rero gusa rwose usuzugura utugabo nk'utu, ushobora gusanga kazi karate kungu kakubita nkukubita ingoma y'abaporoso. Niba ari ibyo rero, nongeye kuba mfukama nyiroborera. Nupfukama rero uraba urenze ku mategeko yaduhaye, ubwo rero waragukomagura ku. Ariko mwagiye mureka kugira ubwoba, njye sinjya nkangwa n'imirindi y'imbeba. Ibaza agasurira nk'aka ngaka, akagasurira akagira size nini, agahundugura ukangana gutya akagupfukamisha. Ugize ngo Bagahunduguru, agahunduguru, njya kwereka icyo kabasha karamutse kageze ku muntu asira de katrozi. Nyakubahwa uwo musore w'ibigaho, watubabariye ko tutazongera ko. Okay, ushaka imbabazi? Yego mubyeyi rwose, gira impuhwe. Urako yibyimbije wampinze, urumva wapinze. Ntabwo yapinze rwose, tureke, njye ndumva n'inkari zabo. Utangiye kuzana umunwa. Umva, nari nakubashye ariko kubera agasuzu kawe kajejeta, noneho turabyaza ukora icyo ushaka. Igihe mwahereye ko nzana n'ukundi no kubiginga, nzana amafaranga y'agasima nimanukire nigende. Nitutabikora sura dutware. Nayo masi cyangwa kanikanye wakamo. Nanjye rekana nihagurukire, ubundi wowe dukanga urinde. Alo, yego papa, kugira ngo nyine wohereze abasirikare batatu na mashini zanjye eshatu na burende kangaha mbonye ibisambo, byihutisha rwose. Ewe, byorere bagiye.